Eyayayayaya, dore abareyo, dore abareyo, dore abareyo, buza imihanda. Iyi ni Murera kabisa kabisa. Reba, reba abategarugori, dore abamama, dore barimo barawusukuma. Mana yanjye, iyi Rayon, iyi Rayon, iyi Rayon, dore, dore, mana we! Ubundi ujya usanga mu cyaro hari indirimbo umuntu yakundaga gusanga nk'abana b'abakobwa bakundaga kubyina yitwaga "Indoci, indoci, indoci, indoci". Ewana kabisa, ya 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 ya, dore Murera, fata, fata ku muziki. Ema, dore umufana, dore umufana, dore umufana, dore umufana. Iyi kipe ni iy'Imana kabisa. Barabivugaga nkumva ni ibintu bidashoboka. Reba, reba umufana. Iyi kipe wazanyereka atwaye iki gikombe, wazanyereka atwaye igikombe ino Nyarugenge, abantu benshi si basinzira. Ndakurahiye, waca Mungu, mana yanjye, ngeze uku kubeshya gihugu byandenze, mana, byandenze, byandenze kabisa. Dore umufana, dore umufana. Abantu barimo murakurikira. Reba Stade Amahoro ukuntu ikoze. Reba, ewana, reba, umva, n'ufite ubumuga nawe yahageze avuga ati: "Rayon Sports nzakugwa inyuma." Muramubona, kubita ingoma, kubita abareyo hejuru, abareyo hejuru, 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 hejuru! Murera, isaro ry'i Nyanza. Mana, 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 dore abareyo, mana we! Imi umuhanda, bino bice bya Remera, kumanuka no ku Gisimenti no kuri Zigama bahujuje, yaba hano ku mpande. Uramutse ureba hano barimo baramanuka, barimo baramanuka basohoka berekeza kuri, murareba iyo etaje ihinguka imbere, bagiye gusohokera kuri Zigama hano imbere y'amarembo yo mu Gisimenti. Urabona umufana, umufana yakubise yuzuye. Icyo nzi cyo, uyu munsi abantu baturiye bino bice bya Remera, ahangaha mu Migina, ahangaha kwa Rwahama, n'ahangaha hano kwa Barando, huzuye abareyo benshi cyane. Nasohotse ndimo ndareba buryo ki ukuntu hanze ya stade ukuntu byifashe. Urabona umufana yakubise yuzuye. Abafana, urabona buri mufana wese afite akamwenyu, barishimye. Dore icyo bita Murera. Ariko muzi ko hari na APR, nibwo ekipe ya APR FC, reka nawe nyigarukeho n'abafana bayo. Nimba ari kubera abakunze kuzajya batwara ibikombe byinshi cyane, sinzi impamvu batajya bakora nk'akantu nk'aka ngaka ngo bishime kandi baba babonye intsinzi. Ariko reba nk'iyi kipe, buryo ki abafana bishimye, ari 1/2 igeze cya CECAFA Kagame Cup. Ni ukuvuga ngo ekipe ya Rayon Sports irakunzwe cyane pe, irakunzwe. Mwabonye abamama, abakobwa bakubitaga barimo barabyina indirimbo yitwa ngewe ndabibonye mpita nibuka kera tukiri karitsiye. Hari abana twabyirukanye, ndabibuka, mbasuhuze cyane. Abana bazi cyane twabyirukanye harimo abitwa ba Donati, abitwa ba Alexi, n'abitwa ba Fidel. Babwire ngo n'abandi bashiki bacu na bashiki bacu, harimo mushiki wacu witwaga Muhoza. Ewana, iyo indirimbo yitwaga "Indoci, Indoci", umva niyo barimo baragenda bibyinira kabisa. Umva, ngewe byanandenze kabisa, kuko urabona umufana bahereye bamanuka, ariko urabona ni benshi, ni benshi gusa umva, reba bose. Ariko mana, reka twongere tunashimire n'umukuru w'igihugu, umukuru w'igihugu nk'iki gikorwa remezo yaduhaye. Reba ukuntu abantu bishimye. Ariko hari inkuru ejo bundi nigeze kuganira n'abasiporutifu, baza kumbwira, nimba ari byo muraza kumfasha munsubize namwe mukurikiye. Bano ino iyi embouteillage y'abo hantu, mumbwire ngo hari ukuntu ngo ikipe ya Rayon Sports ngo ijya itsindwa, igitsindwa, ugasanga nk'umukozi ahantu akora nko muri makampani, ugasanga ngo morale yacitse nayo ngo kubera intsinzwe ya Rayon. Rero. Iyi kipe Rayon Sport izajya itsinda, izajya ihora itsinda. Nubwo ngenda bivuga nk'umunyamakuru, dore ahangaha murabona hariya ku kiriya gice cyo hirya hano hino urabona barimo baracyasohoka. Hano hino niho hari ikibuga, hano barimo baraserebura basohoka, niho hari ikibuga gitoya cy'imyitozo. Murabona ni umubyigano, ariko icyiza bose niko bishimye, ntawe urakaye. Hari ukuntu ikipe ya APR ijya gukina ugasanga hari abareyo bayivanzemo, ariko ndakeka aha ngaha umwaperi siyabasha kuvuga ngo byumvikane, kuko umureyo arimo aratigisa imihanda, stade yayifashe. Noneho ureba hano, noneho ababanye banze kugenda. Umva, buri muntu arimo aranyeganyega, nyega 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 ewana, nyega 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 nyega, amaboko hejuru, zunguza zunguza zunguza, ewana, mu bicu. Uzi ko babanye? Reba reba, barimo barabyina. Reba Murera, Isaro ry'i Nyanza, ewana, iyi kipe, ahubwo iyi kipe yitwa Rayon Sport, ubwo bayitege. Iyi kipe ubundi kare nari ndi kumwe n'abanyamakuru, turimo turasesengura, mvuga ati iyi kipe yitwa Rayon Sport izaramuka irenze ahangaha, si ukubabeshya. Ni ukuvuga ngo aho bigeze, buri ikipe ubu ngubu, ni ukuvuga ngo match Rayon Sport izakurikizaho, ntabwo ntinamenya neza ikipe bizakina, ariko iri hagati y'amakipe hagati ya Vipers ndetse na Jamus. Yego, hagati, yego, ya Vipers ndetse na Jamus, ariko ishobora kuzakina na Jamus. Ni ukuvuga ngo uko bimeze ni uku rero. Ikipe nta mukino, ni ukuzajya bakina umukino umwe, nawo kwishyura uhari, iza itsinda ikigera finale. Aha rero abareyo ni motivation nyinshi. Aba bafana bagumye basapotinga ino ekipe, bayihe hafi, kuko naje gusanga ikipe ya siporo ukuntu ikubita umupira, ikawukubita ikawukubita, ariko ukabona ari ahantu igitego cyabuze, ukabona abafana barijaje, ukabona bacanye amatara ati bureyo bureyo. Reba mama we, mama señorita, dore n'uwo nguwo, reba ukuntu uwo byamunejeje, akuyemo umupira. Reba rwose ni umusore, ariko ntabwo wagira ngo ari nijoro, wagira ngo ari ku manywa, ku manywa ku zuba. Ariko reba reba icyo yabize, ariko murebe, mumurebe neza, mumurebe neza, kaza musubizeho kamera. Reba n'uwo. Abareyo muri he? Abareyo muri he? Mujye muri comment mvuga ati ikipe ni iya mbere pe. Murabivuga nk'umunyamakuru, ariko reba aho ngaho barimo baravuga ngo barimo barakoma amashyi y'abareyo, bu bu, abareyo hejuru. Umva amashyi, ewan, umva Murera, Reyo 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 reyo, Gikundiro, ikipe y'Abanyarwanda ikunditse biteye ubwoba, ikipe rwose. Dore baracyasohoka, murabona iyo etaje iri imbere. Urabona benda urabona noneho sinzi ikibazo cyabaye imbere, reka. Ariko uzi ko bose babanye ab'imbere? Ariko man, iyi Rayon Sport none ibintu yazanye hano mu mujyi wa Kigali, iyi Rayon Sport nge ndimo ndibaza ati nitwara igikombe izaba imeze ite? Iyi Rayon mbona imeze iki? Ayayayayayayaya, dore umufana. Ese ko mbona iyi kipe yitwa Rayon Sport ko yango yatwaye igikombe? Cyokoze umupira uza wa mugani w'abanyamakuru bagenzi bacu, umupira ewana, igihe umuntu azabyuka agasanga yashizemo umwuka. Kuko iyi kipe ya Rayon Sport, reba, urabona barimo baricumacuma, baracyamanuka. Ariko icyo nzi cyo, hari uri bugere mu hari abafana bari bugere mu ngo zabo n'ubundi bakagera bakibyina, bakagira ngo basaze. Reba nk'uwo, reba, reba bucaka, gake gake, ingoma, kubita, kubita abareyo. Ariko abareyo man, kubita, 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 kubita ingoma sha, kubita, kubita ingoma, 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 kubita abareyo, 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 kubita, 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 ewana, kubita, kubita, ewana, bayita Murera, ewa. Ariko ejo bundi hari ikiganiro nabonye umunyamakuru wo muri Tanzania yari ari kumwe na mugenzi wacu Faustin wakunda gutazira Simba igarukaho, arimo aravuga ati ikipe ya siporo hano mu Rwanda, nimba ari nk'amakipe menshi agomba kwigiraho, ntiyigire ku bafana. Reba b'ababyeyi, reba noneho man, indoci, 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 kubita, kubita, kubita yamana wanjye. Iyi kipe yitwa Rayon, reba, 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 yewe, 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 kubita, yewe, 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 iyi kipe izashamana yanjye, kubita, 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 kubita amazu yamange. Noneho azamuye amajipo, noneho mana yanjye, turabigenza gute? I Nyarugenge ko mbona byakaze? Yewe, yewe, yewe.